Muraho neza bakunzi bacu mwese mukomeje gucyana gahunda za Inkuru TV. Uyu ni umwanya makuru arambuye kuri wa kane tariki ya 2 Mata 2023. Aho tugiye kubagezamo kuri ingenzi yaranze umunsi mu gihugu mw'imbere mu karere ndetse ku rwego mpuzamahanga. Ingingo z'ingenzi ziruze kuranga amakuru yacu. U Rwanda rugiye guhabwa inkunga ya miliyoni 250 z'amadolari azafasha guhangana n'ingaruka z'intambara yo muri Irani. Aho turuze kubabwira ko kandi impungenge zikomeje kugarukwaho ku bushobozi buke bwo guhunika ibiribwa. Kiyovu Sport kandi yareze uwari umutoza wayo muri FIFA. Uganda kandi nayo iri mu bibazo by'imyiteguro ya CHAN 2027. Reka nongere mbaye ikaze mwebwe mukomeje gukurikirana gahunda za Inkuru TV. Uyu ni umwanya makuru arambuye, bibutsa gukora subscribe kuri YouTube channel Inkuru TV kugira muzajye mwibona amakuru arambuye, makuru yaranze umunsi, amakuru agiye atandukanye hirya no hino mu gihugu, hirya no hino ku isi ndetse n'andi agiye atandukanye. U Rwanda rugiye guhabwa inguzanyo ya miliyoni 250 z'amadolari azatanga mu gihe cy'imyaka 3 agamije gufasha igihugu guhangana n'ingaruka z'ubukungu ziterwa n'intambara iri muri Irani. Iyi ntambara iri kugira ingaruka zikomeye ku biciro ku rwego rw'isi, cyane cyane ku rwego rw'ibicuruzwa by'ingenzi bikomoka kuri petroli, ifumbire ndetse n'ibindi bikenerwa mu buhinzi ndetse n'inganda. Minisitiri w'Imari n'Igenamigambi yatangaje ko amafaranga azafasha igihugu gukomeza guhagarara neza mu bukungu ndetse no gukumira ihungabana rishobora guterwa n'ibibazo. Leta y'u Rwanda ivuga ko izashyira imbaraga cyane cyane mu gushyigikira abahinzi by'umwihariko mu bijyanye no kubona ifumbire ihendutse, kuko yibaye nke cyangwa igahenda bigira ingaruka ku musaruro w'ubuhinzi ndetse n'ibiciro by'ibiribwa. Nubwo ubukungu bw'u Rwanda bwazamutse ku gipimo kiri hejuru cyane mu mwaka washize, haracyari ibibazo birimo izamuka ry'ibiciro ku masoko ndetse n'ifaranga rikomeje guta agaciro. Banki nkuru y'igihugu BNR yatangaje ko iri gukurikirana ibibazo ku buryo bwa hafi kandi ko hari n'ingamba zishobora gufatwa mu gihe biri ngombwa kugira ngo ubukungu bukomeze kuba ku murongo mwiza. Mu nteko nshingamategeko kandi naho hongeye agarukaho ikibazo cy'ubucuruzi buke bwo guhunika ibiribwa mu Rwanda. Abasenateri bagaragaje ko ububiko buriho budahagije, aho ibihari bishobora gutunga abaturage mu gihe gito cyane mu gihe habaye ikibazo gikomeye nk'amapfa cyangwa se umusaruro muke. Bamwe mu bayobozi bagaragaje ko u Rwanda rugiye kuba rufite ubushobozi bwo kubika ibiribwa bishobora gutunga abaturage nibura amezi 3 nk'uko bisanzwe bikorwa ku rwego mpuzamahanga. Guverinoma yatangaje ko iri gutunganya kubaka ubuniko bucye mu myaka 3 iri imbere, bagamije kongera ubushobozi bwo kubika umusaruro no kwirinda ibibazo bishobora guterwa n'ibura ry'ibiribwa. Gusa hari impungenge kwishyurwa mu bikorwa by'iyi gahunda kuko hari n'izindi gahunda zagiye zitangwa kenshi ariko zigatinda gushyirwa mu bikorwa. Nanone kandi amakuru yaranze uyu munsi mu bijyanye na siporo nuko ikipe ya Kiyovu Sport yareze uwahoze ari umutoza wayo muri FIFA imushinja kutubariza amasezerano. Uyu mutoza yerutse kwerekeza mu ikipe ya Rayon Sport, ibintu ubuyobozi bwa Kiyovu Sport bavuga ko byakozwe mu buryo bunyuranyije n'amategeko kuko aragifite amasezerano agomba kurangiza nyuma y'amezi 2 gusa. Kiyovu Sport kandi ivuga ko atubahirije ibisabwa birimo no kuba ikipe imushaka yaragombaga kubanza kuganira n'iyo kipe yari asanzwe arimo. Iki kibazo gishobora kugira ingaruka ku mikorere y'amasezerano y'amakipe yo mu Rwanda ndetse kikaba cyashyiraho urugero ku bijyanye n'uburyo abatoza n'abakinnyi bagomba kubahiriza ibyo basabwa. Hagati y'ikipe ya Kiyovu yatangiye gushaka undi mutoza uzasimbura hari ingingo mu gihe shampiyona igikomeje. Amakuru avuga mu karere ka Afurika y'Uburasirazuba, muri Uganda hakomeje kutumvikana hagati y'abayobozi ku myiteguro y'igikombe cya CHAN 2027. Bamwe mu badepite bagaragaje impungenge z'ibikorwa remezo birimo bishobora kutazuzurira igihe, bikaba byatuma igihugu kitubahiriza ibyo cyemeye. Ku rundi ruhande, guverinoma yo muri Uganda ivuga ko iri gukora ibishoboka byose kugira ngo imyiteguro igende neza kandi igihe iki gikombe cya Afurika kikazakirwa n'ibihugu 3 byo mu karere ari byo Uganda, Kenya ndetse na Tanzania. Ndetse kandi tubabwira ko amakuru uyu munsi agaragaza ibintu 3 by'ingenzi. Icyambere ko ubukungu bw'isi bukomeje guhungabana bitewe n'intambara ndetse kandi ibihugu birimo n'u Rwanda bikaba birimo gufata ingamba zo kwirinda ingaruka zabyo. Igice cya 2 cyaranze amakuru cyo cy'ibiribwa kiracyari ingorabahizi, aho hakenewe kongera imbaraga mu buhinzi ndetse no mu bubiko bw'umusaruro. Igice cya 3 kandi mu zindi nzego zirimo siporo n'imiyoborere mu karere hacyagaragamo ibibazo bisaba gukemurwa ndetse kugira ngo iterambere rikomeze kugerwaho. Aya ni makuru yacu yaranze umunsi twabateguriye kuri wa kane tariki ya 2 Mata 2023.
murakoze kuba mwabanye natwe, mukomeze gukurikirana ibiganiro byacu bigiye bitandukanye, kandi ndetse n'ibibutsa gukora subscribe nimba utayikoze kugira ngo tuzajye tubana mu yandi makuru kandi gatanu, kandi bifurije gukomeza kugira umunsi mwiza. Murakoze, murabiho. Ese ujya wibaza ahantu wakura amafoto meza, video zigezweho, live sound ndetse na live streaming? Igisubizo nta kindi ni Click Media. Iyi ni company y'abaprofessionel itanga services zirimo photography, video production, live sound, live streaming, content creation ndetse n'izindi services zitandukanye. Abanyeshuri bashaka stage nabo ntabwo twabibagiwe, mwadusanga hano muri Mike hafi ya Chic, cyangwa ukatwandikira ku nimero zacu za WhatsApp arizo 0796202719. Ku bakoresha Instagram nabo ni Click Media, cyangwa duhamagara kuri nimero zacu arizo 0796202719. Ku bakeneye ibisobanuro bihagije wagana Odd Photos. Click Media, capture the moment.